Muri iyi minsi rero baciye ibinyobwa byinshi ntimuzicwe n'inyota, tugiye kubereka uburyo bakora wine kandi wine iryoshye ikoze muri hibiscus, tangawizi, cinnamon ndetse na cloves harimo na lemon. Ngira ngo murabona process yose ukuntu turi kugenda tuyikora. Turabanza dufate amazi tuyateke abire, dushyiremo hibiscus, dushyiremo cinnamon, dushyiremo cloves, dushyiremo lemon kugira ngo tuze kubona nyine aka aroma keza karyoshye gahumura neza. Turaza gukoresha cloves, kugira ngo muri kureba za cloves murareba hibiscus twamaze kubishyiramo. Rero tugiye gukora step by step tubereka ukuntu ibintu biba bimeze. Turi kugira ngo nyine mutazicwa n'inyota. Nubwo muri yoweri ni igice cya 5 umurongo wa mbere haranditse ngo nimukanguke mwabasinzi mwe, namwe banywi b'inzoga, mucure umuborogo murire cyane kuko wino cyangwa se ya nzoga iryoshye muyiciweho, barayishimuse bayibakuyeho. Ariko dore tugiye kubereka uburyo bwiza tugiye gukora wine ku buryo mutazigera mwicuza, mutazigera mwicwa n'inyota cyangwa se mugira irungu cyangwa mubura bya byishimo mwageraga. Dore dushyizemo hano cloves, ubu tugiye guteka bibire. Nibimara kubira, ngira ngo mwabonye video ijya gutangira, mwabonye ukuntu iriya hibiscus wine yari imeze nk'amaraso. Ndagira mbabwira akamaro k'izi cloves na hibiscus ndetse na ginger, ngira ngo mwese musanzwe mubizi. Cloves rero ni kimwe mu bintu bigabanya amabagiteri cyangwa se antibiotic, kandi nagabanya uburibwe, cyane cyane abagore barabizi, kandi abagabo nabo bazi akamaro ibafitiye. Hibiscus rero nayo izwiho kubungabunga amaraso, kugabanya umuvuduko w'amaraso, kongera amaraso ku bayabuze. Nayo ifite muri iyo gahunda nyine yo gutuma amaraso atembera neza mu mubiri, ku buryo nyine uyinyweye nyine aba ari ubuzima. Naho muve kuri bya byuma munywa, kikamanuka kigushishimura umutima, kikamanuka kikica impyiko. Ngira ngo mwumvishe ko hari abantu barenga 50 bishwe na biriya byuma. Hari abandi bari kuri dialyse, impyiko zabo zarapfuye kubera ko bizeye ubuziranenge. Ubundi ubuziranenge sinzi ari igike, ariko ku bwa Yesu uburyo bakoraga inzoga bitandukanye n'ubu. Uyu munsi basigaye bakoresha ibintu byinshi by'amakemiko. Niyo mpamvu nanjye hano nashatse kubereka gukora wine ukoresheje ibintu biri naturel. Uri kubona ko cloves nako cinnamon iyi ni stick, ngira ngo murayireba, cinnamon stick. Hano harimo hibiscus, harimo ginger twamaze kuyikata irimo, harimo na cloves. Uri kubona uru ruhurirane rw'ibi bintu iyo tubikoze tukabishyira ahantu tukabiferimenta. Ntabwo muri fermentation biba biri aho gusa, kuko haba harimo isukari. Isukari idufasha kubona alcohol. Iriya sukari idufasha kubona alcohol turi buze gushyiramo. Niyo mpamvu ibi biri natural, birizewe. Aho uri hose nawe mu rugo wabikora. Ndagira ngo nkubwire ngo aho uri hose nawe wabikora. Fata cloves, ufate cinnamon, ufate hibiscus, cyangwa se sinzi ushaka gukora wine y'ubuhe bwoko, ariko wibuke kumenya contain ukorera mu kisi. Uri kubona twebwe turi buze koresha lemon cyangwa se indimu muri nka citric acid. Ngira ngo muzi akamaro ka citric acid, ituma ikintu kitaba expired cyangwa se kitangirika vuba, kimara igihe kinini cyane. Uri kubona turi kubereka cloves. Hano cloves hano igura 130, ubwo ni nk'amanyarwanda agera mu 1500. Kano ka box. Izi nizo cloves turi kubabwira, ngira ngo akamaro kazo murakazi. Abamama benshi bakunda kuzikoresha iyo bafite uburibwe. Ntabwo ari ibyo gusa, iyi ni lemon ikungahaye kuri vitamin C, ariko nanone igatuma product idasaza vuba. Izi nazo ni cinnamon, uri kubona ko igura 370, ni mu 4000 by'amanyarwanda. Uri kubona hariho n'icyangombwa cy'ubuziranenge. Utu rero ni cinnamon. Izi cinnamon nazo rero ni antioxidant,
kandi zituma ikinyobwa kigira akaroma keza cyangwa se impumuro nziza cyane, ku buryo uyinyweyeho wese aba yumva nyine ari ubuzima, ari kongera mu bundi. Uri kubona rero bya bindi byongeye birabize, ya mvange twamaze kuyivanga hano, byabize. Hano hari abakunda kunywa juice, aka kanya hari abashobora kwifatiranya rwose bakayinywa bakayimara ari nka juice, nabyo ni byiza. Ariko hari abantu bakunda alcohol, bakunda kumva umusabo babagezemo. Sodium, burya ngo sodium mu mubiri iba ikenewe, ngira ngo murabizi ko alcohol rimwe na rimwe hari abantu iyo bayibuze babura ibyishimo. Niyo mpamvu twavuze ngo reka muri ibi bihe bikomeye, muri ibi bihe abasinzi, abanywi b'inzoga bari kurira bagacura mu borogo kubera ko vino iryoshye bamaze kuyibakuraho, ubu tugiye kubereka uburyo bwiza bwo gukora wine wibereye mu rugo, kandi bikagufasha no gusevinga amafaranga. Wari uzi ko ushobora gukora litiro 10 bitagutwaye ibihumbi 10 by'amanyarwanda, mu gihe batakazaga ibihumbi 12 ku icupa rimwe naryo ritageze litiro. Izi litiro 10 se wazazimara ryari? Wine izwiho kubikwa kugeza ku mezi 3, ikiri gukora, ukibitsa ahantu ugenda ukuraho gake gake kabisa winywera, kandi uko imara igihe niko igenda iryoha kurushaho. Rero ibi tubikoze kugira ngo abantu bari barabaswe n'inzoga bamenye kwibikira amafaranga mu rugo iwabo. Tubibutse, ushobora guhitamo flavor itandukanye, mu mwanya wa cinnamon ugakoresha amababi ya orange cyangwa se ibishishwa bya orange, nabyo bifite impumuro yabyo. Iya mbere twari twakoze mwayibonye yari ya cinnamon, ariko aka kanya turi kubereka ko mushobora gukora impumuro itandukanye. Ushobora gukora flavor ushaka iyo ari yo yose. Impamvu dukoze ibi turi kugira ngo mumenye uko iyi wine ikorwa. Ibi byose nibimara gushya nk'uko mwayibonye byahindutse juice, ikintu turi bukore, turaza kubyimura tubishyire muri container. Iyo container iraba yogeje, ariko twakoze n'akantu kari buze kuba kitwa airlock, kari buze gutuma uwo mwuka umwe urasohoka ariko undi ntukwiye kwinjira. Uri kubona ya mvange yacu ko ntivanze hano, harimo za cinnamon, niya mvange n'ubundi uretse ko twahinduye gusa flavor. Hano twashyizemo ibishishwa bya orange, ariko nari nkiri kubabwira ukuntu nyine iyo umaze kubitunganya gutya ikiba gisigaye. Ese uyitegereza igihe kingana iki kugira ngo ibeho? Ese ukoresha iki? Nuwuhe musemburo ukoresha kugira ngo iyi wine ize kuba yujuje ubuziranenge? Umusemburo ukoresha uba wihariye, witwa wine yeast. Ndibuze kubereka, ndaza kuwupimingamo hano, witwa wine yeast. Kubera ko twakoze litiro 10, ubwo biradusaba gukoresha amagarama 15, ibiro 3 by'isukari, inusu ya hibiscus, ginger nk'eshanu, cloves nkodo PS nka 20 cyangwa 30, noneho ziriya cinnamon stick turakenera odu stick 8. Ibyo byose bari kugira ngo nyine ibintu bibe bifite aroma nziza kandi ntiyagire ingaruka bigira ku mubiri. Akamaro rero k'iyo wine yeast, iyo uyikoresheje nayo ubwayo igira impumuro nziza, ntabwo inuka, nayo ubwayo ibisa neza nyine uba uyibona kuko yagenewe gukora wine. Nubwo wenda ihenzemo, ariko ntabwo ihenze nk'icupa ry'inzoga ugura warangiza ntunishime cyangwa se ntunanyurwe, ahubwo ukaguraho irindi. Rero mwirinde kunywa nyinshi kuko nayo irimo alcohol bitewe n'isukari wakoresheje. Nk'ubu izi litiro 10 turakoresha ibiro 3 n'igice by'isukari. Ibyo biro 3 by'isukari iyo imaze kuba fermented isukari ntazongera kuyumvamo, kuko isukari ihinduka alcohol, ijya ku kigero cya 14. Alcohol iri ku kigero cya 14. Urumva rero litiro 1
ubwayo muri aya maritiro 10 wajya kuyimara hari akantu kamaze kukugeramo. Ntabwo tubikoze kugira ngo mubikore nabi usange ahubwo mugiye kwiyica ubwanyu. Birasaba namwe mubanze mushishoze nk'uko namwe muri kumwe twabikoze hano. Banza utunganye ibikoresho byawe bigira isuku. Ahantu ugiye kuyiferimantira hano uri kubona ko twabanje koza. Dore ya yaruke twababwiraga n'iyi twababwiraga rwose. Urapfundikira ku buryo uriya mufuniko ufatamo, noneho hano hasigaye ukahashyira mu mazi. Uhashyira mu mazi ku buryo nta mwuka winjira nta gusohoka. Ibi bigufasha kwirinda any bacteria cyangwa se ikintu icyo ari cyo cyose gishobora kuza kwinjiramo hano kikaba cyaroga cyangwa se cyahumanya wa mutobe wawe ugiye kugira ngo uwuhinduremo divayi ya hibiscus. Ibi rero bituma niyo mpamvu nashatse kubibereka gutya kugira ngo musobanukirwe airlock imeze ite. Hari abataba babifite bashyiraho ibishashi bagafunga, ariko baba bazibiye umwuka gusohoka gusa, baba bawuzibiye. Ariko ibyiza hano urawureka umwuka ugasohoka ahubwo, kugira ngo bitaza kuzana molding. Hari ukuntu bizana uruhumbu ugasanga byangirije wine yawe. Uri kubona rero ya citric twababwiraga ukuntu tuyitegura. Turayikanda tugakuramo umutobe wayo. Uyu mutobe rero iyo tumaze kuwukuramo twawukanze, niwo turi buze gusuka muri ya jerekani twamaze gushyiramo wa mutobe wacu twamaze kubona. ukora icyo bita uri kubona ni indimu zisanzwe rwose, ntabwo ari ibanga. uri kubona Ahangaha rero ni n'abagiraga ko ari amasuka asanzwe imaze gupfundikira kugira ngo nujya gushyiramo ya ji yawe bitazaba ari ibindi bintu nyine bisa nabi, ukavuga ati ibintu nakoze nanjye niroze. Niyo mpamvu dukora airlock kugira ngo tutaza guhura n'ikibazo cy'umwanda wari wose ushobora kwinjiramo hano, kandi ukamakinga sure ko kano gato gasigaye wagashyize mu mazi ku buryo nta mwuka wakinjira. Iyo biri gukora rero, iyo airlock iri gukora, ya mazi washyizemo aba ari kuzamuka ibintu tumeze nk'utububbles, tugenda dutagurika tuzamuka kugira ngo umenye ko fermentation yarangiye, nuko twa tububbles tuba twashizemo. Hano rero tugiye gusukamo ya citric acid cyangwa wa mushonge w'indimu twakoze kugira ngo product yacu igende neza. Iyo tumaze kusukamo hano, noneho twongereramo wine yeast. Twarangiza rero tugashakinga cyane. Twamara gushakinga tugapfundikira, tugategereza product nk'iyi. Utegereza ko product yawe iza kuza imeze gutya. Ariko ibyiza ntabwo uhita uyipakinga mu macupa, ahubwo ugomba kuyishyira ahantu ikamara nk'iminsi 3 kugira ngo ya yeast ishiremo neza, fermentation irangire, itazaturutsa amacupa. Ngayo nguko.